Migambi na Seti nimuhura nabo harimo amafaranga, ko bakeneye amakuru ya Gihozo, ariko ntuyabahe. Ubambwirire ko Gihozo yatwawe n'umugabo utazwi, wabonye bamutwara mu modoka ntutamenye irengero rye. Ivarisi y'amafaranga. Maramazi n'ayanjye, ntabwo ari ayanyu. Murumva neza, n'ayanjye si ayanyu. Ko mwaje mukabirya mubireka se, ko nari twaya ko? Ntacyo, ntabwo twari kunanirwa kuza kurya. Nawe w'inshuti ibiryo yanjye. By'ikirara. Ikirara. Twigendere. Umva mbabwire mwa bagore, Waraye n'undi munsi, umva mbabwire, n'undi munsi, umva, ni wowe wanyeretse uyu mugore. N'undi munsi ngiye nkubwire, umva, naje mbasanga, ariko mbonye ko muri babi. Seti nyine. Seti nawe ngo nawe ngo yapfushije ubukwe, yari atabikubwira. Seti nawe Ariko rero twagize ibyago. None se Inaha- umukobwa uvuga ninde? Gihozo. None se Gihozo uwo nguwo Seti yambwira? Ni se Gihozo nawe yakundaga Seti? Wowe Seti afite undi mukobwa, njye nakundaga Gihozo, Seti nawe akunda undi mukobwa. Hey! Ii. Wenda ntabwo mbizi, nawe rero afite ibyo bibazo bimeze nk'ibyo ngibyo, ariko njye nari Murumva, inangaha mweke muri gushaka umuti w'ikibazo kiri inanga muri Kagangayire, hari ikibazo cy'uko ushaka abakobwa abakobwa barimo bazima. bashimutwa. Ariko ihangane basi, ntabwo numva bisekeje. Ariko mu maseti ikintu ndi kubona, abakobwa n'abahungu bo ba hano hafi aha basize inkuru. Hasize inkuru se? Noneho niba hano hari abagambanyi n'ubugome, mureke nigendere, mureke nigendere nuko Yego, akira, ndabona nuko utakirwambaye. Nuko murasetse. Uyu mukobwa yari bwoko ki? Numva se kabisa ntumbwire icyo kirori cyabo. Yari umukazana wawe. Ariko se Seti, reka nkubaze, ejo bundi ko nahuye na mama wawe, nkumva ari nkamubwira ikibazo cyanjye cy'uko ubukwe bwanjye buherutse gupfa, nkumva ari kwivugisha ngo Gihozo, ngo nawe wowe na Ese Gihozo. buri ntabwo ngiye kubwiye ko bwapfuye nanjye? Nyine yarabibwiye, ariko ambwira ngo Gihozo, kandi Gihozo wowe na Gihozo muziranye gute? Gihozo? Gihozo nyine. Gihozo wowe wowe uramuzi? Gihozo nyine yariya. Wa mukobwa mwiza w'inzobe mwiza wa ni wo kwa mama Gihozo. Eh. Eh. Uwimubuze ahubwo umutwe urajanjagurika. Mbese muziranye, we hari ibintu byinshi muziranyeho? Uriya niwe wari chéri wanjye. Gihozo nayo mukara. Ngiye kumuvugisha. Gihozo niwe chéri wawe? Uriya ari chéri wanjye 100%. Kandi nanjye niwe wari chéri wanjye. Chéri wese mwahuriye he? Gihozo niwe mukunzi wanjye n'umugore wanjye, nibwo Mwese ntabwo wambonye ko niwabo mu kirori nibwo bantumiye? bukwe nakubwira bwanjye bwapfuye. Ikirori cy'iwabo se ntabwo wambonyemo Mbese meze neza, niwe mpagaze wabonaga neza? afite imirimo. Akajya nawe ntabwo uri mu bigage, nkagira ngo ni umukozi uhasanzwe. Mbese nawe yigeze kwemera ko agukunda? Gihozo? Eh. Ala, n'imiryango irabizi, nari namweretse imiryango. Ese uriya mukobwa we ni kure yari ateye? Ariko Migambi ntagorwa. Ese uko ko mwari inshuti? Twari turimo dupanga ubukwe bigeze kure. Yaba ari nta kigenda, ubwo se yari yaragukunze? Yari yarankunze. Umeze utyo ubu yari yaragukunze. Mega yaranakubeshyaga, nubwo niyo agukijije byinshi yaranakubeshya. Sha, umva, ntacyo muhombye, Imana irandokoye kabisa. None se Uriya ni uwamutwaye, uriya ni umuntu wamudushimuza ikuriki yari Gusa ibigabo. Ikintu ugiye kimbabaje rero nuko Wasaga twese twabaye ibibwa, yaba njye. Si wowe wambishe se? Si wowe wambishe? Wese wabishe, urabimishe. Ntagihe ntagusobanurira. Hari igihe nakubwiye ko Ntagihe nakwetse kuri mfite telefoni. umukunzi wanjye. Ntagihe namukwetse kuri telefoni, hariya namukwetse cyangwa? Ntabwo wamunyeretse, ugiye kumunyereka bahita agumbwira ngo araguhamagaye, ahita yiruka. Uriya mukobwa yaradukinaga. Ahubwo se ko turi inshuti, ntitwaye kwiga n'imigambi byuzuye, umwe akamuharira n'undi? Akamuharira n'undi, ariko umukobwa agenda duhobagize turana n'abagabo. Urwo rutwe twahise ko ufite urutwaro runini byari kugukundira, wagira ngo rurimo amazi. Gusa undi wamuhaga iki, ko nta kintu wowe wari ufite? Cyeko yariye amafaranga yanjye, we yariye iki? Yariye amafaranga yawe? Amafaranga Ubwo yaragukoze nyine, ubundi nanjye yatahiye amagambo, ariko hari umunsi Ntibirangirira. hari umunsi namuguriye fanta. Fata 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 imwe. Ah, sihenze. Fata fata. Zihenze. Dore nyina na wa mukozi wawe. Muraho. Yego, kuko mwicayeho. Amajyo, muraho neza? Mwicaye ku mabuye. Komere cyane. Muraho neza. Yego yego. Amakuru. Kuri neza. Seti bite? Aho wagihungu. Ni meza. Mwebwe se meze bite? Turaho. Eh. Eh. Nanjye ndaho nyine, ndabona bigenda buhoro. Amakuru se w'amajyo? Sha, ndaho nyine by'iki gihe. Muzi se? Sha, na n'ubu pe. Na n'ubu narihanaguye. Yewe ntimukamuvuge, mama munteye agahinda kenshi. Ntimukamuvuge rwose. Ese ubu ngubu Kenshi, pe kenshi. Turekere pe. Aha simbizi. Ariko Pe. Twatanze ikirego, tumaze iminsi tubyirukamo njye na Seti kuri polisi, kuri RIB turi kumusa. Kuko RIB na polisi bava indimu. Nk'abavandimwe. Ni abavandimwe. Ntabwo nari mbizi. Gusa Turi kubikora. cyane mukomeze nyine mugerageze pe. Ni ukuri rwose. Nimugerageze nanjye nengera mu nkoto. Hari umuntu ngiye kureba, mubaze uko ntiwigeze mbabwira amakuru, numve ko kuko ibyo yambwiye ari byo. Azaboneka. Musobanuze neza. Azaboneka rwose. Ngaho nimusigare aho ngaho bahingiye Yego, nuko. yego. Mama. Sawa sawa nyine, mwihangane. Ni ugukomezanya nanjye, ariko ujye unkomeza. Ngo nyine ngo mwari muri inshuti. Nanjye ujye unkomeza, ni ukuri. Inshuti yawe ariko. Kuriya. Cyane. Ese Ni ukujya unkomeza cyane. Tuzaganira, tuzagasangira agafata. Mama Gio, Oya. ejo umutipa uzamuduhe tumugure agafata rwose n'umuhungu wacu. Sibyo? Sabiye uruhushya rwose, ejo uzaze tumugure agafata mu kagoroba nka saa 10. Okay, sawa, murakoze. Tazana mu isanire. Yego, murakoze. Ariko icyo kigofero ntuzaze wambaye icyo Uzamureke rwose. kigofero. Si abasirimu. Icyo kigofero uzagikuremo. Yego. Na ngofero wapi? Oya, nukuri azaboneka. Buriya rero Seti, buriya cyo twaza. Kiriya gitipe hari igihe kiba kizi amakuru. Nicyo gifite amakuru Nicyo yose. Gifite amakuru buriya. Ibikozi buriya abakobwa b'ibirara baba bafitanye ukuntu connexion n'abakozi baho ngaho muri icyo gipangu. Kizayaduha se sha, buriya yuzuye neza. Nicyo tugomba kwiyegereza. Ejo tuzakirebe. Sangahe? Ejo kizadusanga hano nka saa 10, siko tukibwiye se? Ngiye gushaka uburyo ntira mama Sibyo? ubuceri. Wishaka amafaranga nyoko kuki? Ariko uri reka nkubaze, uri reka Ngiye gushaka nkubaze. uburyo ntira. Kariho va baguta bakubenga wakinwe. We Ubundi ufite amafaranga nyoko ari amafaranga we zamaze. Bagutaye ureba he? Wari Akantu uyafite se? kakagira Wirirwa hinga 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 hinga. Ubundi amafaranga nyoko afite azayamaze iki? Ujye ufata n'amapiki yakubera. Nayaguhe, urumva, nayaguhe uyiriremo abana. Ureba hehe ko ufite amafaranga? Warebaga he ko icyo nkubaza? Uri n'amapiki, uri n'ibitiyo, uri n'amasuka, uri Reka tugende. Abakobwa beza bakagucika. Reka tugende, reka tugende. Tugende. Uriya mutipe, iyo gahunda ni iy'ejo, sibyo? Biga nari nzi ko papa Brian mwajyana, none wahise ugaruka mu rugo. Reka nawe ubona mugejeje kure. Ufite ikihe kibazo koko? Mbona nta murara ufite none, ndabona ubihiwe n'ubuzima. Cyagenze bite? Buriya Fifi, buriya kuba ubaho kubura umuntu wawe kandi umuntu ukunda nyine. Babuze ndetse kandi ntawe ugira udushya. Korana. Uyobewe ko Gihozo bamubuze? Uri kwijijisha se? Nese ko ari ikirara yarahobagiye nyine. Ibintu uvuga ibyo. Mbese ubwo iyo nibura gutunga mu matwi yawe ntikirara musaga ngo ntiyabuze umushwekuranya agiye kumurara, ntamara guhomora azagaruka umubone ko wikundira ibihomora se. Ariko ntabwo nicaye, hari umwana wo kwa wa mukozi wawe. Buriya rero wabonye cyagiye mubwira ngo ndagushyigikiye, ngiye kuba yagenda ntacyo bimbwiye, ubundi ni igihomora agiye Hano guhomora. Agakobwa, uri umugome. Wari uzi ko ngushyigikiye? Kandi uri umugome, ariko ujye unyuba nka musaza kandi ukunda. Buriya wumvaga Wajya unyuba. Wumvaga nyine mbirimo neza nkuri inyuma. Gusa warambeshyaga. Ko buriya kiriya kirara kimaze cy'imiga. Ni uko utagiye. Koko. N'ukuntu wabwiye ngo urashyigikiye. Intego yari iyacu, ntabwo byari ngombwa kuyimenya, kandi kugira ngo ngere ku ntego yanjye nagombaga kugushyigikira. Ntego se niyihe mu washaka? Si ngombwa ko nyikubwira, uzayimenya. Ariko ni Nongera kumubona azakubwira ibyamubayeho. Buriya. Guhobagira kwe byanejeje, naserebuye, nabyinnye intsinzi. Waserebuye. Nabyinnye intsinzi. Kunda undi mukobwa, abakobwa bawe. Ndakwemye wakina, umva ahubwo, umva mbere, ndashaka kujya kureba ka gahungu kwa mukozi wawe, umukozi wawe. Bigende guteze? Umukozi wawe, ibintu byawe byo gusara nawe wanyanduje. Grippe yanyishe. Wanyanduje. Bya bintu wa mukobwa wa muhungu wawe bakorera. Ejo twagiye kukabaza ndi kumwe na Seti, turi mu iperereza. Seti nawe- Kwa mama Gihozo se? Yego, ko ukora kwa mama Gihozo. Turi mu iperereza, ndashaka kuza. Ubwo murarwana ni iki? Ndashaka kuza kubaza. Inzerere zibatesha umutwe, wananiwe kurya ngo uryame. Ukuntu yaba yaragiye. Ubu ndashaka kujya kukareba, arimo kuba twamuhaye rendez-vous ku gasanire, haza tumugura akantu ko kunywa, amakuru sibarahera. Njye ndabyizeye, urumva, ariko ibintu byo kujya kunyishima hejuru ndakwiyamye, ntukamenyere. Ese kuri wese rebuye nkaho hari inyungu ifitemo kura kwa Gihozo? Mva mu maso. Ndeka. Twicire hano hirya turebe hari ahantu hari agatebe hano hirya twicara. Ariko mu migambi arengeye. Mu migambi ntabwo aba agiye kuntanga kujya kuri uriya mukozi wo kwa mama Gihozo. Kandi ubu aribwo ngiye kwinjira mu mugambi w'ubugambanyi neza. Nta makuru ugeneye kuri uriya muhungu abaha. Gihozo agomba guhobagira akaburirwa irengero kuko ntabwo tumukeneye, twaba twararuhiye ubusa. Amafaranga twatanze ni menshi, dukeneye kuzamubona ku gasozi ahobagira. Intego twiyemeje n'intsinzi tukabigeraho. Nuko rero ngaho mbwira bimeze bite? Ndaho nyine ndaho. Nabivuze ngo reka twicare aha ngaha tube tuvugaho dukeya, hanyuma nawe utaha ujye guteka izo mboga zawe. Jambo mvuye ku gasoko kureba uko bimeze. Sha nanjye ndagashoje pe. Wa mukobwa yarabonetse? Uwuheze? Gihozo. Siko ari we wa mugore. Ni byiza. Muri aho. Ariko yarafashira. Biriwe. Biteze. Giye hehe? Ko bushara hari? Ariko rero niwe nashakaga. Bimeze bite sangaha? Bisha nta kibazo kabisa. Makuru ya Gihozo unamuheruka. Amakuru ya Gihozo ntabwo ari meza. Ariko mbere gatoya banza umbwire umuntu migambi na Seti mwaba mwabonanye? Mera mama Gihozo. Meze neza. Mirakureba. Usibutse ko ngo ukwiye kumbaza ngo bimeze neza. Umwana se yarabonetse? Yarabonetse umwana se. Wifuza se ko yaboneka? Ese ubu none ubwibutse ko umwana yabonetse nzi ko kwantira senteruka ndi imbere y'umuryango nawe wa mugore we. Yewe rero mubumenyera sindi. Urumva umenyere mugenzi wawe muziranye nakumenye kubera we ngiye sindimo pe. Ahubwo nawe uza guteza impagarara iwanjye. Ndakwiyamye. None se wowe yagiye twamwohereje dufitemo uruhe ruhare? Nyine nimwe mubizi. Ese ubundi reka nkubaze kiriya kirumbo cyawe ninde wari ukeneye ko ahubwo yarakoze uzamubwire azabagumye yaje cyari ikirumbo kuko nagize n'ejo ntabahageze. Ntabahageze. Gusa icyo nzi cyo nyine nuko ejo twahuriye ku isantere ubwo ansabira uruhushya kuri mabuja ambwira yuko nyine anshaka ngo turi buhurire ku isantere ubwo nyine tukagira uko tuganira hari icyo bashaka kumbwira. Nta bindi bakubajije, nta yandi makuru bakubajije. Nta yandi makuru. Nako konyine. Nta yonyine, nta kindi kintu bigeze bambwira. Ndashaka kukwihera diro rero umuhungu wanjye. Diro? Tezi gute? First of all Gihozo amakuru yaheruka hano. Gihozo twaramubuze. Mwaraburuze burundu burundu burundu. Gihozo twaramubuze utuze amarengero ye. Mfatira nshaka kuguha rero. Mfite amafaranga. Kandi ibintu bigomba kuza mubuseriye bikabibanga ryanjye nawe ntirizagucike. Amahirwe ngewe nabona n'umuhungu wanjye ngo yari yamwiyongoje ngo ashaka ko bazagira ibyo bagira ariko amahirwe nagize nabi. Gusa ngene ni kumbera n'agahunika. Ahubwo se waje muri reka tukubaze. Irami niyo mico waje. Umve mbabwire ngiye nimukomeze umve mwimbyukiriza kamera. Amahirwe twagize. Yananiwe kujya kuri RIB ananirwa kujya kuri polisi ubundi nitwe tugomba kujya. Birasekeye. Njyewe rero ikintu kinsetsa ni kimwe. Mbwira kigusetsa. Ahubwo ubwo ntumeze nk'umukobwa wawe. Namaze niba ameze nkawe. Nanjye uzareba aho ndirikisha n'undi none tubuje bamutanze. Ake. Umva mama Seti reka twigende sinankunda akajagari k'abagore reka twigende. Ntajya ngo mwaravuze erega numvise inkuru zisanga ngo mwaravuze ngo nakoze ikirori cy'umwana ngo wagiye ngo undi se buriya wari uri mu biki? Umva babwire ko mwaraje umve nta mwana wimukanye umugore n'undi munsi ngiye nkubwire umve naje mbasanga ariko mbonye ko muri babi. Ntabwo muri abantu beza munyereka ubwiza. Muri karitsiye. Njye nta magambo yanyu nkeneye no kwirwa mumusabya mu karitsiye. Niba ari ishinze yambaze. Reka tukubwire ntutumenyerewe, ntutumenyere natwe muri karitsiye aha tuzabaza. Nukomeza utyo hano nta n'umuntu uzasigara uvugana nawe hano, urumva? Nta muntu n'umwe uzasigara uvugana nawe aha ngaha. Uko bimeze wabona uguriye inyuma bagiye imitima yanyu iri kwimeza ni imikara. Amafaranga yose ushaka ndayaguha kandi ndaguha avansi. Migambi na Seti nimuhura nabo harimo amafaranga ko bakeneye amakuru ya Gihozo, ariko ntuyabahe, ubambwirire ko Gihozo yatwawe n'umugabo utazwi, babonye bamutwara mu modoka ntutamenya irengero rye.